Iryama rya Bugarama mubyeyi. Bimeze kujya kuryama ngo buri mwanya kanjye kuryama uraryama urahabyukana umwana. Nafashe icyemezo cyo kuboneza urubyaro kubera ko kubyara indahekana biravuna. Ariko urazi kubyara abana babiri, umwe ari konka, uhetse inda, urabyaye, ubundi ugiye konsa abana babiri. Ntuzabona igihe cyo kwiyitaho, niho kwa kundi nyine wumva ngo bise umubyeyi atambuke. Ntabwo ubona umwanya wo kumesa, umwanya wo koga ntububona. Mu bandi babyeyi uragenda wicare bahita bahaguruka, wibaze se bari abantu ko bahagurutse, wasanga babahamagaye kandi aribo bari guhunga. Niyo mpamvu kubyaragura ntabwo ari byiza. Leta ngiye mpora nyishimira nubwo ababyeyi tutagira imyumvire yo kuboneza, ariko kuboneza ni byiza. Ibaze ufite abana babiri, uragenda gukorera amafaranga gute uhahira abana ibijumba? Siko kwa kundi abana baraza barapfa nk'imbeba, bapfa. Ugasanga uri kuvuga ngo ngo leta ngo izagufashe, banza wifashe kwanza wowe, izagufasha ari uko babonye aho nawe ugejeje. Ubu se ubuyo nkibyaragura koko ko umwana afite imyaka 7 kuwa mbere azatangira, uburyo nkivuga no kubyaragura simba afite 5 ku ruhande.